Mwere mute banywanyi nshuti bavandimwe mu mwere mute. Kuri uyu mugoroba rero ari ikiganiro nshaka kubagezaho, ni ikiganiro nacyo ni nka bya binini by'ababwira n'ubundi. Intego yacu ni ukugira ngo tugire icyo duhindura mu buzima bwacu. Ni umugabo atuye Igitarama, ntabwo nzi kumuvuga amazina ariko arazwi, hari ibyo bamuhimbye kigiye kugeza gifitwe n'abantu benshi. Bamuhimbye ndimbati. Ndimbati ni izina abantu bo muri diaspora bahimbye, abantu bose basaza mukuze mwirana mu dukobo dutoya. Ndimbati ndamushujije, ariko ndavuga ndimbati y'Igitarama. Byatangiye gute? Kora subscribe, like, share, ubundi ikiganiro cyacu kigere ku bantu benshi bashoboka. Uko nabwiye rero uwo mugabo w'Igitarama yitwa Ndimbati yarakugendeye ashaka gufungura account cyangwa se yarayisanganywe kuri Facebook, arangije sinzi kwa kumva ashaka nyine ubucuti, aza kubona akantu gakobwa abona ari keza nyine kaba gakiho udufoto twinshi cyane, agatumira kuba inshuti karamwemerera, batangira kujya bacatinga nyine kuri Facebook. Bamugura kwiga muri kaminuza i Kigali, bra bra bra. Umugabo nawe akamubwira nyine ko akiri umuhungu ukiri mutoya yibera Igitarama nyine bisanzwe. Bigeraho rero bapanga gahunda yo kuzabonana. Muri gahunda yo kubonana, umukobwa amakana imirongo bavugane, umugabo ati buretse nzaba nyiguha, ntabwo telefone nkoresha, ntabwo nahita nyiguha, we tubanze turebe ko twakundana, ubundi ngiye rwose telefone nzayiguha nta kibazo. Igihe cyarageze uko akajyamo akamafoto, wa musaza kuko nyine urumva arakuze, abona atamuha amafoto ye, aragenda abwira undi musore wari inshuti ye, amuhana ntuza na nimero z'uwo mukobwa, ati jya umugishiriza uyu mukobwa umuntere, mbese nakugeza igihe azazira yaza noneho twe baduhura. Umuhungu akajya abwisha wa mukobwa, noneho amuha n'amafoto akajya ashyira kuri Facebook. Ubwo ya akaunti y'umusaza yayihaye wa musore, bisa nkaho mbese ari komisiyo nyine amuhaye kugira ngo azabone icyo kizubazuba cy'umukobwa. Umukobwa nawe ntigeze ariko amuha amafoto, yajya gufata amafoto y'abandi bantu nyine ntayamuhe. Birangira rero bumvikanye kuzahura. Yamutumiye hehe? Uwo musore yakoraga inyabisindo. Inyabisindo Igitarama, bazi Igitarama, murahazi, ukata usa n'ujya mu mero ukomeze epfo ujya za Kibuye cyangwa za Karongi, uko bisigaye byitwa ubu ngubu. Irogi iri hari inyabisindo kwa Bizoro, abakunda kujya no kunywera kandi abashohoje. Uwo mugabo Ndimbati rero Igitarama niho yagiye guhura n'uwo mukobwa, bari bapanze ko baza guhurira nyine aho ngaho. Uwo musore bavugana ko aza kumujyana ku iyo rogi kwa Bizoro, hariya inyabisindo murahabona. Byagenze bite rero? Uwo musore yahamagaye umukobwa aramurangira neza, araza no kuri ya rogi agerayo. Ubwo Ndimbati baravugana, avuga ko umukobwa yahageze, ko abonye n'umukobwa nta n'ikibazo afite rwose. Ndimbati ati umukobwa ni sawa. Ati ni sawa. Afata icyumba, umushyirire mu cyumba, ubundi ushyireho n'inkoko n'agafiriti n'iki, mbese umuhaye ni icyangwa ndaje mu kanya. Umusore ati nta kibazo. Ubwo musore ariko umubwira ubu ngubu wari nk'umukomisiyoneri nyine, urumva niwe wari ubirimo, nyir'ubwite ataraza. Ndimbati nyine uwo musaza Ndimbati w'Igitarama atari yahagera. Uko byaje kugenda rero, inkoko imaze gushya, baramuhamagaye abaraje kubagaho, abayikubise kwa Bizuru. Kwa Bizuru hari murabona hari rogi hariya inyabisindo murayeze. Amaze kwikubitamo reka azagende, bata umukobwa rihe bangura icyumba arimo, aragiye batize nkoko yahiye ati yahiye nimuyizane, babarijyanye bayinjizemo. Umugabo nawe abayinjiye mu iyo cyumba. Akigeramo umugabo aratiteye yikubita hasi, muti byagenze bite? Yasanze wa mukobwa uri ngaho mu irogi yari agiye kureba ari umukobwa we, umukobwa yibyariye, umukobwa akaba azi ko yiga, umukobwa yigira muri segonderi ahantu ngo za hasi bahita ngo iki harya hasi Inyarusange, harya hasi ku ishuri, hari kuri ishuri rihari hasi aho ngaho niho umukobwa yigaga. Kumbe bajyaga bashatinga mubeshya ngo yiga i Kigali n'amafoto batabona n'iki, undi ajya gushyiraho amafoto y'uwo muhungu, kumbe n'umukobwa ashyiraho andi mafoto. Bakubitana gutyo rero, umva bari wise amazina bitaga batsi yabitaga abandi, kumbe umutepe ari Ndimbati. Umugabo n'umujinya waramwishe.
icyo yakoze ni iki, yafashe umukobwa we yakubita inshyi, wa ndaya we waje hano kumara iki, umukobwa nawe ati ubundi we washakaga iki, we warujemo hano kumara iki? Wa musore ati rwose ngewe ati ngenda nari mukuzaniye nzi ko hari undi mukobwa usanga ntabwo nzi ko ari umukobwa wawe. Undi ati ibyo ntacyo bimbwiye, ati ndakwica. Umugabo arafashe arahondaguye, ahondaguye umukobwa avuze induru, abantu baraje baratabaye. Icyo umukobwa yakoze ni iki? Yahise ahamagara nyina ati ngwino ntabare papa aranyishe. Urumva batuye igitaramo, igitaramo harya mu Ruvumera ni Nyabisindu, ni ahantu ni hafi cyane. Nyina yahise afata akamoto abaraje aza muri izo ntambara zabereye nyine muri Rwogi kwa Bizuru. Agezeyo asanga ni umugabo we urwana umukobwa, bati ibi ni ibiki? Umukobwa atangiye ati rwose mama ati ngewe barabarabarabara naje aha ngaha none ndemera icyaha rwose nakoze, ariko ngewe icyantangaje nuko nasanze ari papa twa tugiye kuryamana. Umugabo nawe urumva yabuze icyo avuga, afite ati wayicocu atangira gukubita umukobwa nanone cyane, baramufata bamufasha batangira gukubita n'umugore kubera ibimwaro n'iki yampaye induru iba ndende, ahubwo na ntuza na polisi biraje. Icyakozwe ni iki? Uko bafashe umugabo bamujyana nyine kugira ngo bahushe nyine ayo mahane, bamujyana kuri sitasiyo ya polisi hariya i Nyamabuye n'umukobwa we. Umugore nawe biramuyobera ati ndasebye, barageze ndahukana angana gutya, abandi baraza ati tuza nyine nta kundi, bari ko zubakwa simbizi. Umugore aratuza. Icyaje kuba rero ni uko umukobwa ageze kuri polisi nyine baramufungura. Umugabo nawe ngira ngo yamazemo iminsi nk'ingahe, nawe baramurekura bagenda bajya mu rugo. Umugore yarabyimbye azana abantu ngo bahunge. Igihari cyo ni uko burya hari abagore b'imfura nyine, umugore yaremeye nyine acisha makeya, yavuga ati nta mugabo mfite nta mwana mfite, bose ni nayo ngayo yose nyine. Nuko nyine reka iyi nkuru nyisoreza aha ngaha, abo nkavuga ngo isomo ririmo ni iriya. Buriya kubyara wa mugani sinzi uko nabivuga, nyana ni ya mweru. Buriya ikibazo bari bahuye nacyo iyo uhuye n'umuntu mu kibi, aho kugira ngo urabiteza abantu y'umugabo karuma nyine, kuko nawe yari yaje mu mabi akavuga ati aya mabi n'umusanzwemo umukobwa wanjye, kandi n'umukobwa wanjye ati tuza tujye inama, twese tuguye mu mabi turi abanyamabi, reka dusabane imbabazi abona turebe iki icyabura kugira ngo byibura ibintu bibi tubivemo. Umukobwa akicara na ati data reka nkugire inama, n'umugabo ati reka nkugire inama mwana wanjye, ibintu reka tubivemo, ntitwiteze n'abantu, ntitwiteze na n'uriya mutanamere, twiteze na mama wa cyangwa n'umugore wanjye. Ariko kubera gusaragurika no kutamezira umujinya barasaze, kugira ubwo byagiye gusenya urugo batagira umumama w'imfura kugira ngo abababarire. Abantu bamujya guhisha mugahisha ngo kuri Facebook ugashyiraho amazina atari ayawe, undi agashyiraho atari aye. Ibi byitwa by'inkundo online bizabakorera amahano pe, bibakorera amahano. Ibaze kuvuga ngo nk'uko se yaba wenda bahuye umwe yasinze undi yasinze bagashiduka, ahubwo babyutse mu gitondo ngo bakarwo bibona baryamuye bamaze no kurarana. Ibyo bintu rwose mugabanye ibyo bintu by'ubusambanyi, mugabanye ibyo bintu by'inkundo online, kuko urumva kuguhuza n'umukobwa wawe ni ikibazo gikomeye cyane. Reka nusoze mbabwira ngo ewa na subscribe, like ndetse na share. Abantu bo mu Ruvumera ndabashuhuje, hari no hepfo ngaho none undi nawe agiye kugura indaya bamukubita pasi ya mushiki we, ageze asanga ni mushiki we. Ariko mushiki we bo bameze kimwe n'ubundi ngo bari ngo ni abajyama. Mushiki we nta kindi yakoze, yavuga ati wakigwa ryo, ati reka nkushakira akandi kana, ahita amuhamagarira akandi kana, kandi byose bira hehe muri Rwogi kwa Bizuru. Bizuru Bizuru ndagushuhuje cyane. Ciao ciao, ntabwo ni bose banyagitarama, ahubwo ndabakunda cyane cyane.